Niwe Manweli koko tujendana Niwa Nyagasana singizwa muri twe Niwa Kristu mukiza tujendana Ndiyo kuko kwica no tubagezaho ubuzima bwa Kristo ubuzima bwa Kristo ubuzima bugamije kugira isi nziza ndetse uko Yesu Kristo yabyifuje yemera gutanga ubuzima bwe ndetse kandi iyo si tukayiteguriramo kuzabana n'Imana reka rero nk'uko warubimbajije ubwire urugendo abakristo gatolika bakoze bajya ikibeho twita ubutaka butagatifu ni urugendo rwagenze neza reka kubwire muri make uko rwagenze ndetse n'uko rwateguwe niba Nyagasana singizwa muri twe niba Kristu mukiza tugendana twawuzwa n'iki kwishima Twishime, twishime, dusubire, twishime, ineza yacu ikangura isi, isendere isesekare, isusurutse abadusanganira, dutambe dukeye ku mutima, turi kumwe Ngoma nyir'urukundo rudusanga mbere turi kumwe n'umukwe ntidusiba duhimbarwe twishimye niko nkubwira kuri uru rugendo reka manze nkubwire abakoze urugendo rwose mu paruwasi yose yarwitabiriye yose ya diyosezi ya Ruhengeri wenda ndivuze kugira no kuri icyo kibazo cy'umbye bikiramara yarumbajije ariko amaparuwasi yose ya diyosezi ya Ruhengeri yitabira urugendo cyane uhereye kuri paruwasi katedrali ya Ruhengeri ndetse n'ishuri rya Ines Ruhengeri University nayo ibarizwa muri katedrali Ruhengeri bigaragare ko abo baje ari benshi cyane cyane dore ko batangiye urugendo saa yine z'ijoro berekeza aho Kibeho andi maparuwasi yose hose ubona ko yabyitabiriye Busogo Nyakinama Rwaza Janja Bumara Mwange Runaba Nemba Kampanga Gahunga Kinoni Butete Murama Kanaba bose ubona ko bari babyitabiriye nawe urabibona imbaga y'abakristo yari iri ahangaha ikibeho muri aya mashusho urabibonamo ko bari benshi cyane kandi ubona bishimye babyitabiriye ubona kuko baza akamaro k'urugendo rutagatifu ndetse no gukunda umubyeyi bikiramara by'umwihariko dore ko aya maparuwasi yose hafi ya yose yaragijwe umubyeyi Bikira Maria uretse nka Butete twavuze ndetse na paruwasi Bumara nyirizina yitiriwe umubyeyi Bikira Maria mwamikazi wa Kibeho urabona ko bafite impamvu koko yo gukora urugendo nuko bazi umubyeyi Bikira Maria wenda nubimbaza ndibuze kubigarukaho urakoze cyane Ineza yacikangura isi Isendere isesekare Isusurutse abadusanganira Dutambe dukeye ku mutima Turi kumwe na Nyiringoma Nyir'urukundo rudusanga mbere Turi kumwe n'umukwe ntidusiba duhimbarwe twishimye Ni wowe nyiri ingoma twitayeho Ni
niba tureba nine zabihoraho niba dutoye imana ku mutima twabuzwa n'iki kwishima twishime twishime dusubire twishime ineza yacu kanguri si isenderi isesekare isusurutsa abadusanganira dutambe dukeye ku mutima turi kumwe na nyiri ingoma nyiri urukundo rudusanga mbere turi kumwe n'umukwe ntidusiba twishimye wenda reka mpere kuri icyo cy'abapinga igendo nk'izi tuba dukora cyangwa se uburyo twubahamo umubyeyi Bikira Mariya ese uretse nibyo ko twese twitwa abakristo n'abatwitwa abakristo nyine ni abakristo no gushaka itandukanyirizo ritari ngombwa ariko se umuntu waba witwa umukristo yemera Yesu Kristo akasuzugura icyubahiro duha umubyeyi Bikira Mariya ubwo yaba atarimo kwigeza nkana none si yo biriya dukoresha Yohana 19:25-27 cyane kuri 27 aho Yesu ubwe yabwiye umwigishwa yakundaga Bibiliya yongeraho yakundaga amubwira ati dore umubyeyi wawe dore nyoko ese uko kuba twararazwe umubyeyi Bikira Mariya ahakomeye kumusaraba warangiza ukavuga ngo abantu bahaye umubyeyi Bikira Mariya agaciro ngo bakabije ngo rwose ngo barayobye nibaza ahubwo niba atari bo babifitemo ubuyobe ibyo ntago nabitindaho ariko ikingenzi nuko umukristo wese umukristo muzima utekereza yagombye guha umubyeyi Bikira Mariya agaciro kuko ibidukesha kuba kwitwa abakristo yatubyariye umukiza yakoze ubutumwa ndetse n'ijuru riramushima nyine abitwaza ngo byanditse he muri Bibiliya none se ivangili ya Luka umutwa wa mbere n'uwa kabiri hari usiba kuvuga kuri Bikira Mariya aho kwa Yohani nkweretse abahanuzi bavuze ku mugore ibyahishuwe bivuga ku mugore nukwigiza nkana ntekereza ko ni kwa kundi rimwe na rimwe abantu basa n'abavangirwa ugasanga ntago bazi gushishoza ikingenzi kirimo cyane kubundi Yesu yavuze ati muzaba umwe yero batangiye abakristo batangiye kwicagaguramo ibice utashobora no kubara niyo waba ufite hari computer simbizi usanga ari ikibazo cyane kubera iki kubera kudatekereza ese mu Kristo ikingenzi ni iki icyo Yesu adushakaho ni ukunga ubumwe kurusha uko twacagagurikamo ibice twitwaje utuntu niyo waba utakemera neza washakisha ukuri kwacyo aho kuvuga ngo buriya ngo bariya barayobye ngo bagize gute nuko mbyumva nyagasana ariko azajya afasha kubungabunga kiliziya ye urakoze cyane niba ari twe yatoya katwitabe niba dutamba dutambukana nawe ibiwa ari twe bwahategereje twahuzwa n'iki kwishima twishime dusubire twishime ineza yacu ikanguri si isenderi isesekare isusurutsa abadusanganira dutambe dukeye ku mutima turi kumwe na nyiri ingoma nyiri urukundo rudusanga mbere turi kumwe n'umukwe ntidusiba duhimbarwe twishimye nk'uko nabikubwiye ni urugendo rwari rwateguwe
rwa diyoseze yose ku itariki 15 ukuvuga ku wa gatandatu buracyari ku cyumweru icyumweru cy'impuhwe z'Imana urumva ko twari turi mu wa mugani wa yamvugo twari turi mu mavuta noneho hari abatangiye urugendo kuri 14 ku wa gatanu bagurutse saa tatu saa yine z'ijoro katedrali Ruhengeri Inesi Ruhengeri bahagurutse iryo joro ryose bagenda basenga ubona koko ari abantu benshi ama kwasiteri agera muri 20 iryo joro ryose urumva ko byari ibintu byiza cyane abandi bahagurutse saa 8 z'ijoro nka za mwange abandi saa 9 z'ijoro aho amaparuwasi kubona yakubwiye yose yahagereye igihe muri urwo rugendo rero bagezeyo kare bamwe bagezeyo kare twagezeho nko masaa 10 bikubwira twagezeho masaa 10 duhita dutangira isengesho twerekeza ku iriba iri riba naryo umuntu yarivugaho byinshi hari abantu twahuriye bagiye batanga amakuru babyumva bate bitangaza byajya bikorerwa ikibeho ndetse amazi bavomye kuri ririba uburyo ryabonetse byo wenda ni kuri iki kiganiro tuzabigarukaho kuri iyi channel ikindi gihe ubigiyemo twatinda hari na interview abantu bagiye batanga amakuru bagiye batanga uko babyumva ubuhamya noneho rero ubwo muri ayo masaha y'umugoroba bujya gucya saa 12 n'igice dutangira inzira y'umusaraba wayibonye mu mashusho wayibonye inzira y'umusaraba turakomeza noneho tujya inyarushishi inyarushishi uhabona ishusho ya Yezu nyir'impuhwe nayo twazagira igihe cyo kwivugaho amateka maremare yayo ariko nyine twibutsa Yezu nyir'impuhwe turakomeza rero tuvuye aho Nyarushishi tugaruka ikibeho aho abakristo bahawe isakano ry'imbabazi biyunga n'Imana biranga urugendo rutagatifu ndetse kukubona ko bahakuye imigisha myinshi benshi benshi bashaka penitensiya ndetse n'amasaha asa naducitse noneho nyuma dutangira misa misa nk'uko ubibona misa iranzwe n'uburyohe misa abakristo bari bishimye ari benshi kuko bunze ubumwe na diyoseze yose ubwo rero tugashimira umwepiskopi wacu mushumba wa diyoseze Ruhengeri abapadiri bakuru abakristu twese abapadiri babigizemo uruhare abamuniye b'abarejo abamuniye aho bari hose abakristu muri rusange abahagarariye amaparuwasi abahadutwaye amakampani yagize uruhare mu kudutwara ndetse ubona babyishimiye abo barigizi sinabura gushimira abo bose bagiye bakora uko bashoboye kugira ngo urugendo rugende neza umubyeyi Bikira Mariya akomeze adusabire kandi asabire abamukunda bose n'abatamukunda niba ari udutaka icyubahiro watugize hafi nk'abamarayika niba turagize ibyo atatwishisha twabuzwa n'iki kwishima twishime twishime dusubire twishime ineza yacu ikangura isi isendere isesekare isusurutse abadusanganira dutambe dukeye ku mutima turi kumwe na nyir'ingoma nyir'urukundo rudusanga mbere turi kumwe n'umukwe ntidusiba duhimbarwe twishimye niba
Nibarindi ntambwe zacu ntadusige Niba numusatsi wacu osubaze Nibibitugoye byose abizi imbere Kwabuzwa n'iki kwishima Twishime Twishime dusubire twishime Ineza yacu kangurisi Isenderi isesekare Isusurutse abadusanganira Dutambe dukeye ku mutima Turi kumwe na nyiri ingoma Nyiri urukundo rudusanga mbere Turi kumwe n'umukwe ntidusiba Duhimbarwe twishimye Duhimbarwe twishimye